birashoboka ko uyu munsi Rayon Sports iribuze kuyabona cyangwa Rayon Sports iraza gutsikira ruguri iri. Bishobora kuyabona bigoranye ariko Rayon Sports ndayiha amahirwe kuyabona. Ariko mu gihe Masudi niba adakomeza kwivangira. Twabonye Rayon Sports na Mukura itomboza. Kubera iki? Rayon yarimo abakinnyi badakwiriye kubamo. Barimo Habimana Hussein ngo ari muri Mediane. Batakiramo ama video ya ekipe Rayon Sports. Atakaza imipira nta mpamvu. Munyibutse neza mujyanama nawe utemeza kuri gatatu kandi Jamari yasigaye ikigo ngo muvandimwe ngo ntamwemera na Samuel rya simwemera ku ikipe yataka ntabwo abura Rayon Sports igitego Samuel ari mu defense Marax ntibishoboka rwose icyo ntambaraga afite z'umubiri mu kirere si muremure kubanga akora mu mpira w'umutwe ku ikipe yataka ishaka igitego nishobora kubura igitego ari nabyo rutsiri ko rutsiri abanye ikipe yataka irataka pe irataka cyane aho rero niho mfite ikibazo naho ubundi Rayon Sports ipanze neza abakinnyi ku myanya yabo gutsinda rutsiro si n'igitego kimwe yahitse nayirusha rwose ariko yuko yuko na ufite una na ufite usef ufite bina baye byiza ubona nagenda mushyira ku 9 pane byo basanogo ba nava tawona nka mushyira ku 9 sanogo nawe yasigaye Kigali rwose na musaruro Yosef nako nawe utakaza cyane. Yosef Furano ariko ukiza ki? Nubwo utakaza. Burya ntabwo akina nabi gusa. Ko match ya Mukura atanze pass ebyiri. Turabiye atakaje ariko ntitureba. Yaye Prince pass ebyiri. Zavamo igitego. Ubu se hari kindi? Ku mukino mu winga? Ubwo nari nibagiwe nyine na Prince wabanjemo. Urumviye ni imyanya itatipfa. Yego. Urabanzamo Prince. Ufite Micho. Urabanzamo Prince. Ufite naho ni mwataka urakinesha mu mediateur usize mwataka atipike kubera ko burya Prince ko ntabwo ona ntabwo Yosef yamico jist umpira we nizamugwa ngo gutsinda ntabwo erega ntabwo Prince burya ari mwataka ntabwo bundi ari mwataka arakarwa kwa ura muhungu Prince ura muremo ura mwana kirinda kiri ku mediateur burya se muri mediateur ntabwo yatakaga ahubwo byarantangaje yataka muri reyo ariko azaba umwataka mwiza ubwo rero urumva niba usiga Micho yafite niba usiga Micho akishyushya iminota 90 ntagende mu kibuga nuwo Prince yica umupira ntabwo abyita kwishyushya ibyo ngibyo abyita gushirira gushirira ariko nanone ku rundi ruhande kazu cya kintu mwagendaga mugarukaho ubundi Micho turashaka ko yobora muri Rayon Sports ari kuri point umunda aho yayiwe ni aho yavuye yarakinaga muri polisi ni yakinaga uyu munsi se uyu munsi tujye mwiza ari kurusha Micho oya ariko samuga ni Prince niwe mwiza kuko kibazo narahari kuko hari gihe Micho ni umuswa kuri Prince turimo turareba solution ya hari ibisubizo bihari ubu bakini bahari Prince yabanzezamo Micho kuri Prince wewe wimbwire ngo polisi ni yakinaga impamvu ni Micho tuzi Micho ntago ari umupointeri ariko Prince ari umupointeri niwe amaze iminsi akina nubwo ari wabo nabari marabyiga ariko ndabyemera ariko uyu munsi Micho tuvuge ko uvuye mu mvune utameze neza aribuze kwicuma gahita tanga ibisubizo oya nibimunana abari guzana Prince ariko wimbwira ngo amahitamo yawe ni Prince oya nibishoboka nibimunanira Micho shyiramo Prince nyuma ko Micho yarushye wenda byamunaniye ariko wimbwira ngo amahitamo ya mbere ni Prince ntabwo ari byo yishe umupira arata ibitego byabazwe aribyo mvuga ngo umwana muto utangiye kumushyira ku gitutu nka Rayo uwayica umupira we burundu kuko ashyira nabi arusha abafana kumwanga noneho nakageraho agacika intege ntabwo Prince ari umukino wo kubanza mu match ya Rayon ikindi cya kabiri iyo ukinisha abakinnyi bakiri bato nk'abariya nawe iyo utsinzwe ubu urubwira kuko uyu munsi ntabwo Masudi yaza kuvuga ngo ngiye kubureminga Prince ngo ntabwo yakoze ibyo namutumye ni umukinnyi uri kwishakisha ni umukinnyi ari kwiga byinshi ariko ufite umukinnyi nka Micho Micho iyo ari mu kibuga ikipe igatsindwa wowe ubwo hari icyo abazwa nk'umukinnyi mukuru cyane sibyo ntabwo ari umwana ntabwo ari umwana ni umukinnyi ukuze ni umukinnyi ukuze ni umukinnyi nasiyonali uzi icyo ari iranze niba ari iranze uramubwira ko akinnye nabi niba ari Maxime uramubwira ko akinnye nabi urumva ari byo ngibyo uvuga ariko numbwira ngo urapfundikanya ko wabuze abakinnyi se ufite Mushimiyimana Mohamed urakinisha Hussein ntabwo bishoboka Habimana bwo sibyo bintu bigenye gute aho harimo akabazo nubwo bavuga ko ari imvune kuri Medi Mushimiyimana ariko Medi ni muzima ariko yarakize ariko ntabwo Rayo Den yakinnye Medi ubundi abakinnyi bamwita ngo ni teacher ubwabo abakinnyi bamwita teacher bitewe n'ubushobozi abafite arahoza umupira ntabwo atakaza baro umupira umuhaye arawugumana Medi bamwita ko atavuga imbaraga z'umubiri ubwo rero niyo mubwiye ngo uko twabonyereye Mukura ntibe gutangaza ko ushobora gutsindwa niba ari kwiri bubanzemo uwo Habimana Hussein arimo Prince akaba ari kuri attack mujyanama we ni ngombwa kuko Jean Marie Mvandimwe yarasigaye ikibazo naho kiri ubwo muri Mediane haraba parapara kuko Mukura arushije Rayo muri Mediane antanyira ngo urabyibuka yego ba Vincent barushije Rayo Sport hagati hagati hariho ubonaga hasigaye umuntu umwe gusa Muhire Kevin ariko njye nanenze ko bazajya hakina ahubwo Medi na Breze na Kevin
ubundi muri Mediane ubundi amahitamo yanjye numva Medi Blaise na Kevin na Kevin iyo Mediane nanjye nayemera none se abihindura kibazo cyabaye Medi ati niba ashaka kudefanda cyane ntagara kuri niba ashaka kudefanda cyane aki arikura mugana uraho fibwana nta nyemeza senga yumva Isaac nanjye turi kumwe rwose atakaza imipira afite imbaraga z'umubiri rwose z'abakaseri ariko kujyanye n'umupira ku kirenge hari kibazo bibaye ko senga yumva Isaac amenyeranye na Medi imbere yabo hari Kevin Blaise agasimbura ntacyo byabitwaye Blaise akajya hanze se rega Blaise ni ukina box to box muri Rayon Sports ni ufite ubwo bushobozi muri Rayon Sports uyu munsi kandi unamufite na Kevin akarusho eh ariyo mpamvu Blaise bakeneye kubanzamo ubuze ikintu byagusaba icyo giye gukinisha Kevin umuntu bita Blaise kuko aba basore ko ari babiri birashoboka ko bagufasha muri offensive cyane defensive bikagorana byagusaba gukinisha Medi kurusha gukinisha Nsengiyumva Isaac nyina ariko aramufite nibyo oya cyo vuze nicyo muri system ya Liverpool batatu hagati Medi ari hagati ya Blaise na Kevin na Kevin na Kevin ikipe yabikomeye imbere bataka batatu ni ibintu byoroshye cyane imbere onana ku icyenda usefu Yusef buryo ibumoso Maxime cyangwa Yiranze byo si ibintu bisobanutse ariko kibazo ni iki cyaba Prince w'umwana Habimana Hussein utakaza imipira yego ku ikipe rero ifite gahunda imeze neza yiteguye iragutandika igomba kukwata kuta kandi rero turabo burya ikipe z'abasore bakiri bato nka ziri akazungu iyuje ugiparapara ukishakisha mu mikino game plan yawe yonyine bakiyibona bahita barangiza umukino Kihuse ehagane n'abajo kuri Kiyovu Sport. Kiyovu Sport yaje kishakisha nota 23. Bitatu bimaze kugira. Ugose wahinduruke. Hanyuma 11 umva babanza mu kazuru guririya na Sharif nabahe. Barion Sport 11 nyabo. Ku buryo bisenye manager ashobora gukubitwa ibitego bitari hasi ya 2 cyangwa 3. Mu mwanya muto lise turi buyibone. Ariko 11 hari ubushize munyubutse ni Adolphe ufashe. Oya ni mwizamu ni Bonere hategeka Imana. Nwe simwemera. Adolphe nabwo akino Jean Paul abitubwiye ko afite imvune. Afite imvune? Eh afite imvune rwose nawe. Ni afite imvune ngo birumvikana. Cyangwa urashaka bashunga. Baterekemo bashunga Buba. Eh baterekemo bashunga Buba. Bashunga Buba niwe wemera. Ko Bonere se wamunyeje buri mipira. Hari uburyo Hari umupira ya jabu ya uha adversaire ari nanirwa gutsinda yari occasion nziza kuri mukuru ntabwo Bonere mwemera rwose nubwo na bashunga nawe atari ijana ku ijana ariko napfa gushyira mu bashunga cyangwa reka turekere mu Bonere kuko bavuga ati umuzamu wafashe ubushize kuki afite clean sheet yo kuri match ya mukuru ufa kumuhindura ariko Bonere rwo nago mema kabiri makenzi bisanzwe gatatu umujyanama ntemera kane gatanu genemera mitima na Crema mitima Isaac na Crema hagati ibyo twavugaga Medi ari kumwe na Muhire Kevin na Blaise Medi ari hagati yabo nabataka batatu imbere onana ku icyenda karindwi Yusef Iranzi 11 Iranzi Jacques Claude kuko Maxime nawe yaraparapa agaragara ko atemeza abantu kubanzamo Manase nawe ntumushaka Tatu mbedi mugarure. Kwa nawe se kwa awiruka nka kawutakaza se. Eh. Arishenga kawugumana kawutakaza. Ahubwo nje niwe nemera kuri no match. Ara nka iranza kina direct. Aya kuri no match kaza mbabara kuri no match hakina abakinyi bakira abajene cyane. Biruka cyane. Biruka cyane nje n'impunge nje mfite uyu munsi. Nzifite kuri iranze na Makenzi. Kuko Makenzi kwabonye match se twaye neza nibyo. Ariko rutu ni ikipe ifite imigirigiri kazungu yirukanka itagirambirwa oya nigiruha ni nayo mpamvu kazungu uriya Samuel agomba kubara hafi ikipe ya Rutsiro Samuel buriya mugira umusimbura Makenzi kuri kabiri niyo mpamvu mukura muri axe Samuel nkamujyana ku ruhande kuri kabiri Makenzi ni munanira shyiramo Samuel ni muto yirukanka niyo migirigiri y'abasore uzi mpamvu Rutsiro kuna gukora pe ariko cyumbwiye nanjye nemera n'uwo muntu ugumana baro arakenewe niyo mutatu mbedi bivuze ngo mutatu mbedi 11 Yusef karindwi onana 9 iyo niyo rero isobanutse kandi kwa ko nta numufana uyu munsi ari muri stade ya Anta Rutsiro iraza nayo kuba yisanzuye nta gitutu kimufana ifite cyangwa nibyo bibazo ahubwo ifite nibyo kuko yarimo ifite ibibazo kuba eh uje nta mufana gira rero ndira kimira ari kuba benshi arabariyo urumva kuko mu karere ka Rubavu harabariyo benshi harabariyo bagombaga guhaguruka muri mu mujyi wa Kigali no mu mujyi bwaho barahari cyane irubavu barahari bafana bariyo ubwo rero uruzana bavuye mu ntara ubwo rero kuri ibyo ngibyo Rutsiro uyu munsi itantengushye ntago mbona Rayon Sports ivana ya 3
noneho uri nka Faustin uburyo kuko Rutsina attention ifite Faustin n'ubare bitandata kayivaho yayisubiye nje senyiri inyuma ariko kuri iyi match murekeje Rayon Sports nabonye n'abakinyi bahari uyu munsi Simba na Rayon ikibazo rifite ni kimwe kugira ko kugira ngo mpanga liste kugira ngo mpanga ko match ikomeye bafitira gire Said mu mutima wa defense wa Rutsiro cyane wahoze muri Rayon wahoze Ruiz bafite Maombi Jean Pierre muri Mediane n'ubundi usanzwe muri Rutsiro bafite banda rusanze Jean Claude bafite Rando Vabayama capitaine Rambaramba utaje buri gitego utaje wiburira bafite ya groupe y'abakinyi bose bari bafite umwaka ushize nta mukinyi n'umwe avuyemo ba Rutsiro harimo n'uwo musore bita Haji wavuye manira guha Haji wavuye muri Etoile Etoile ntabwo twavuga ngo uyu munsi ni mashizi gurisha abakinyi batazwi ba Rutsiro niho bagurirwa n'amakipe nibwo yigaragaza none se ikibungo ntitwabonye Kibaba wari umuzi Kibaba n'umukinnyi Kibaba Sharif Kibaba n'umukinnyi Etoile de l'Est ifite umukinnyi babazanta yatatse polisi wenyine Kibaba yakubise umutambi ko stadiri ya Mili nkuri yawasugira ni mugoroba twabonye ni nkuri yawasugira kazu Hamza niwe yitwa Hamza nde yitwa Hamza nde ngezo yonze ni Kibaba match yakinye ya polisi irahagije kumugurisha w'umunyarwanda w'umunyarwanda yakubise wambara nomero 22 yakubisemo tentire ngira ngo ni umuwinga bari buryo nkaba namuzi se ari bumoso utamubonye kuri mashisa bapfa kumenya kuko abakinyi b'abanyarwanda bose beza ko numva mbaza Kibaba ni mubi cyane wari kibungo se wari ngoma yabikubwira Kibaba ni mubi pe ngo police ni ba force bahuye n'ibibazo ngo police ndibaza ko yazanye nimero ze abyanga bikunda ngo se ya umutoza muzungu nkuri oya ariko umukinyi wo muri Etoile se yaje kumukurikirana umunsi kuwundi yaba yihuse cyane kazu urabona umukinyi wo muri Rutsiro nako muri Etoile de l'Est akakanya icyo nemera niki ahubwo nave muri Etoile kubera ko Etoile muhembi 100,000 nave mo wenda ahite yicuma muri Mukura aze ngo mwizina nka Mukura Police, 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 police,